Uje kugwiza ubutunzi hano mu isi, hano hose uzajya ni uko uzaba ariwo mwami urimo ufite amafaranga. Ni ugutekinika ubundi buryo bwose, ntabwo najya kurara mu irimbi. Uzajyayo kuko n'ubundi niyo nzira yo kunyuramo. Ndabona amaherezo yawe ari gusubira mu cyaro. Ngira gutya nakihengeka gatoya kagatotsi k'abantu batwite, ugasanga fiyaje ebana nta bintu byinshi, ngo nta nzu nishyura, ngo ntaki, ngo ntaki. None se si ibyo hari iyo wishyura? Abavandimwe babiri nta nzu nishyura, ngo ntaki, ngo ntaki. None se si ibyo hari iyo wishyura? Yakubwiye nibyo ariko ntawe wishyura. Ngo rero ndeba kuvuga ngo ndi ngo ngume mu rugo sinjye kwishura, nkabona n'ubundi byose ni kimwe. Noneho utegereje ko abayobozi bafata icyemezo. Uzi ko abandi urumva iyo baketse ko batwite bakaba bafite ibimenyetso nk'ibyo byawe bijyana bataraseba. Ndumva keza namwisanyira kwa muganga, kuko ubu ko turi gutinda niko tujya no mu bibazo. Sinzi niba utari kubibona wowe. Ikibazo ngewe ndi gutekereza, uramutse ugiyeyo ugasanga fiye na Dorcas bariyo. Urabona n'umwana cyandinjije ku buryo ntamenya aho bari. Nanjye ntabwo najya. None se wabanje kuvugana nabo? Njye ntabwo ndavugana nabo kuko nagomba kubanza kubikubwira. Wowe ntubinyemerera ndabavugisha. Akose ibi bibazo kuko tuzabivamo ryari? Ibibazo tuzabivamo ryari? Ariko tugomba kubyitondera. Tugomba kubyitondera kuko urufunguzo birasa nkaho ari uriya mukobwa urufite. None se ibyo ndikubwira ko turi gutinda tubajya mu bibazo. Njye ndumva ntajya kumureba. Kwa muganga. Ariko rero umenye ko nanone bitoroshye, sibyo? Ndabizerega nta kintu kitagira ingaruka. Ikintu cyose kitakuvunnye hano kumenya agaciro kacyo, ndabizi ko bigoye. Noneho njyewe aho mfitiye ubwoba ni uko ikigaragara uriya mukobwa ashobora kuba yaravuganye n'abafi ibintu byinshi. Icyo nacyo ni ikibazo, ariko ntabyo nzi. Ashobora kuba yararangije kubibabwira. Mu gihe tutabizi tureka kubiha agaciro. Kuba baravuganye ibyo birashoboka. Pe birashoboka, ariko ntabwo mbyizera nabwo. Kandi wibuke ko yaje ari kuri gahunda ya fiye, ntabwo yaje ari kuri gahunda yawe. Kako twize umutwe wo kumubwira ko hari akazi ugiye kumurangira, ariko wibuke ko cyari cyamuvanye ku Gisenyi ari iki? Ari ukuzana fiye amafoto. Kandi ikindi, ese kwa muganga wasiba amafoto gute? Ikibazo kwa muganga wafata telefone ukayasira nkaho wahura n'undi wese ahantu ariho hose, siko biri? Wakoresha izihe system? Nyine just nk'ugiye kureba umurwayi, sibyo? Umurwayi aba ari mu bintu byinshi, wagerayo telefone nkayifata ko ntabwo umuntu ntabwo yaba yigendana. Ahubwo se si wowe bari guhamagara? Si ibyo, yihorere. Wasanga ari nawe. Iranacitse, tubyihorere ibyo. Igana telefone ubwawe ni stress. Kandi wambwiye ko na boss wawe atangiye kubirambirwa kubera gusibasiba. Ntabwo namurenganya. Umuntu wese uri mu kazi ke ugatangira gukora nabi ararambirwa. Ariko reka kara kazi tuguha agaciro, tugomba kumenya ko ariko kagututunze muri ino minsi, sibyo? Nyine ntabwo byoroshye kuba umva dufite ibibazo. Nk'uriya mukobwa kuko yaturutse. Uzi ko uriya mukobwa njye ntakubeshye, mubwije ukuri, ntabwo fiya anteye ubwoba, Robert ntabwo anteye ubwoba, Dorcas ntabwo anteye ubwoba. Umuntu unteye ubwoba ni uriya mukobwa. Kandi impamvu nuko urumva nuko usa nkaho uri ikisi, wowe umeze nk'ikiraro. Umeze nk'ikiraro gihagaze kuri nge kigahagarara no kuri bande no kuri ba fiye. Baramutse bagiciye rero amakuru nabonaga, sibyo, ntabwo naba nambutse. Nese turakora iki? Kambwira icyo dukora. Umva, ibintu byo kujya kwa muganga byo twabyitondera. Kandi ikindi, ntabwo ngenda urama systeme cyangwa nkuma inzira. Reba njyewe inzira naguhaye ko ari ebyiri zarumvikanaga, sibyo? Navuga ko imwe niyanga indi irakunda, ariko wowe uri kumbwira ngo urajya kwa muganga ngo usibe amafoto nk'uko wasiba ayandi. Oya, biriya ni ibintu bikomeye. Kandi nawe kubera ko azi ko ari amafoto ari ingenzi, sibyo? Ntugenge ngo buriya yayabitse muri foto isanzwe, ashobora kuba yarayabitse kure. Basi reka dutekereze icyo twakora, ko njye byancanze bisarakorwa iki? Njye ndumva kabisa wakwitegura ukajya ku kazi, urumva? Ndumva wakwitegura ukajya mu kazi, hanyuma ibintu byo kujya kwa muganga ukaba ubiretse kabisa. Ese Robert ntabwo arahagera? Usibye n'ibibazo uri kumbaza hari uwo uri kubona hano, cyangwa uragira ngo ntabwo nakurakariye? Oya sori, ihangane ihangane pe. Kubwira umuntu isaha 10:00 mwarangize, dore aho isaha zigeze bigiye kugira 12:00, umuntu ahagaze abategereje. Sha Dorcas ihangane, nanjye singewe. None se byagenze gute? Niriwe mu rugo ndi gutegereza wa mukobwa ngo tuvugane, na n'ubu Keza namuhamagaye kuva mu gitondo nta telefone ntiri gucamo. Erega uriya mukobwa narabikubwiye ni umutekamutwe. Icyo azi ni ukuvuga ubugamba gusa ngo amafoto ya Dominique na Gisele. Aho waye ntangiye kumukeka, ntangiye kumubwira ko arimo aradukinisha cyangwa ikindi ashaka. Niko umuntu umuhana gahunda yarashyize telefone akayikuraho, bise wabyita ngo iki? Yishe gahunda yanjye nawe ngutegereje ngo umuntu nawe agasubwa mpamagaye ndi mu muhanda cyangwa hehe, nawe ntabwo nabona uburyo nisanzuramo ndi kuvuga. Ndavuga tereka murindireho n'amasegonda, ariko yabije ibyapa. Umva njyewe nuko Robert naje nkamubura, ntabwo yigeze azi ko njyewe 10:00 mu kadomo nari ndahangaha. Bivuge ko Robert ntacyo azigera atubeshya ngo avuge ngo narava batanze, kuko njyewe isaha ya 10:00 nari ndi hano. Robert se uramuyobewe? Robert uramuyobewe koko? Nyine ntabwo ari buze, buriya afite ibyo yagiyemo. Shaka gusa njyewe nyine amusore, nanjye singewe, kandi ibintu ndimo bifite akamaro. Rega dusanze ari byo, cyangwa ntabwo inshuti zibere yo guhishanya. Ubu uramutse umpishe, menya ko rero ibyo ngibyo bigutera umwanya ugomba kubivamo ukareba. Ngomba kubivamo pe, ngomba kubivamo ko ntabwo njya nkora n'abantu batari serious. Umukobwa dushaka twanamureka uko bimeze da. Ariko ni ibibazo umuntu afite muri iyi minsi ni byinshi, none byabaye byarengereye. Ngaho ibyaha mana we, ibyo ni ibiki? Ntabwo mbikemure vuba rwose, ngiye gushaka inzira za bugufi ku bintu byo kurindira nguki ibimenyetso bigitu, ndumva nabiretse. Ngenda kubwiye ngo Keza ubumuretse, niyo ngera no kuguhamagara kubwira iby'amafoto usanga ati buretse nta mwanya mfite. Mureke ahubwo bameze ko bagira ubugambo, bagira ubusutwa ntazi bajya mba tunambireke tumuve ubuse. Noneho turabigenza gute? Tujye kumureba mu rugo se Robert? Tujye kumureba n'ubundi. Ariko se dushobora no kujya kumureba ntituhamusange. Nese umuntu utabashije kujya kuza ahangaha urumva ari mu rugo? Shadokora n'ubu ngubu umunaniro nsigaye nayura buri kanya kubera umunaniro. Noneho nsigaye naniza umutwe kubera gutekereza. Umva mbabara wimbwira ngo gutekereza n'inzitizi udatekereza. Nawe se uratekereza? Okay, uratekereza da. Tekereza. None se urabona ndi umupfu, urabona ndi umurapfu wigendera? Ntabwo mvuze ko uri umupfu, uratekereza. Ese ko watangiye kuvuga ngo uratekereza, ndatekereza. Oya nyine wirakara, nse mvuze ko udatekereza. Kandi uvuze ngo mbese ngo ndatekereza. Tuve mu matiku. Amakuru ya Belinda se? Maze Belinda araho. Araho. So wamenye ibye? Ni bya bindi nyine. Nibagiye kukubwira rero. Belinda ngo afite gahunda yo kubyara, ahubwo arimo ambaza ngo mbese ngo imyenda y'umwana ngo nzayikura he? Reka. Uzi ko namurebye nkamura agaciro. Belinda akubwira ngo imyenda y'umwana. Yabikubwiye ryari? Sinakwiyemye nkubwira Trump ugaramenyera. Gusa yaje kubikubwira uri nyina. Niwe wayimuteye nyine ni agacu umva naramurebye. Nase inda itaranarenza amezi 3, amezi 3 arimara 3 na 3 gutyo hafi 3 n'igice. Ngo imyenda y'umwana ntafite naho kuba ahari isaha n'isaha wamuturumbura ngo ikibazo afite n'ingwe ni ik'imyenda. Ubusa mubwiye ngo iki? Surumva namusubiza iki? Naramurebye nyine ndamusuzugura muca amazi. Nese uko yirirwa dusuzugura ntabwo kuze. Sha umva mubwire aragutura ibibazo byose kuko umutega amatwi. Ibibazo byose ngiye Dorokasi. Imyenda y'umwana. Ngiye Dorokasi. Indi itarajya. Igihe nari ntwite n'inda natuye ibibazo. Abavandimwe babiri. Abavandimwe babiri. Umwana muto mufata nabi ntimuziko gato gakura. Abavandimwe babiri.